Mubwire ngo nta kizabuza Imana gutabara ubuzima bwawe. Ongera umubwire ngo akira ihumure abantu bataguhaye. Mubwire ngo Imana iguhaye inkomezi mu rugendo. Mubwire ngo akira ibyiringiro bitava ku mugabo no ku mugore. Komera Imana amashyi niba ukiri kumwe nawe. Amen. Ngo rubwire umuntu mwegeranye ngo akira kuva mu mwijima ujye mu mucyo mu izina rya Yesu. Mubwire ngo ku kwezi kwa gatatu hari ibintu Imana igiye kwigiramo, wowe nta kintu uvuze. Ijambo rero dusorejeho riri muri Yeremiya ibice 5, umurongo wa 11. Biravuze ngo: "Nicyo gituma Uwiteka Imana Nyiringabo avuga ati: ubwo mwavuze iryo jambo, dore nzabahindura inkwi, amagambo yanjye nzayagira umuriro mu kanwa kawe, azatwike abanzi bawe." Imana yambwiye ngo iguhaye ijambo ryo gutwika abagutwikaga. Imana yambwiye ngo akanwa kawe ikujuje ijambo ry'ishimwe. Hari abantu bakuvuzeho amagambo, Imana yambwiye ngo amagambo bakuvuzeho iyahinduye inkwi. Ijambo Imana ikubwiye irihinduye umuriro, irihinduye umuriro. Zamura haleluya, zamura haleluya. Ubwo bavuze ayo magambo ngo ntabwo uzashaka, ngo ntabwo uzatera imbere, ngo ntabwo uzabyara, ntabwo uzabona visa, ntabwo uzatera imbere, amagambo bavuze Imana yahinduye inkwi. Amagambo bavuze Imana yahinduye inkwi. Abavuze ngo ntaho uzagera, Imana ibihinduye inkwi. Haleluya, haleluya. Bwira umuntu mwegeranye ngo ibyo abantu bakuvuzeho Imana ibihinduye inkwi, Imana ibihinduye inkwi, Imana ibihinduye inkwi. Ijambo Imana iguhaye irihinduye umuriro. Nta muriro nta nkwi. Burya biriya bintu bakuvuze bikubereye inkwi. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Amen. Hari umuntu uri kunywa ngo azamure haleluya. Noneho nyemerera niba ntacyo bitwaye ubwire umuntu mwegeranye ngo za ntambara wari urimo zibaye inkwi zo kugucanira umuriro. Yego, yego. Noneho mubwire ngo wowe ijambo Imana iguhaye naryo ribaye umuriro, ribaye umuriro. Uyu mugoroba Imana iguhinduye umuriro hejuru y'abakuvuze. Uyu mugoroba Imana iguhinduye umuriro hejuru y'abadayimoni. Imana iguhinduye umuriro. Wazamuye haleluya, wazamuye haleluya. Ubwo bavuze ayo magambo, amagambo aguca intege, amagambo akuvanamo ibyiringiro, amagambo agusenyera, amagambo akukamura, ubwo bagiye bagerageza kukwaka icyubahiro, amagambo yose bavuze, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo iyagize inkwi, iyagize inkwi. Hari ibintu Imana ihinduye inkwi imbere yawe. Noneho wowe Imana iguhinduye iki? Mubwire ngo utashye uri iki? Mubwire ngo umuriro nta muntu uwukoraho, arashya. Iyo umuntu akoze ku muriro arashya. Uzacana imbabura urebe, nimara kwaka ukozemo urutoki uzashya. Guhera uyu munsi ibyakuzamukaga birahiye, ibyakurogaga birahiye. Hari intambara Imana itwitse, hari amagambo Imana itwitse. Wazamuye haleluya. Hey, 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 hey. Mubwire ngo Imana iguhinduye umuriro mu izina rya Yesu. Ndashoje. Hari umuntu utashye ari umuriro nkanjye? Hari umuntu utashye ari umuriro? Hari umuntu utashye ari umuriro? Tanga abanyu utere haleluya. Noneho haguruka dusenge, haguruka ujye kudusenga, haguruka. Telefone yishyire hasi, byose bishyire hasi, byose bishyire hasi. Nta muntu utwiba hano, Angel ku muryango. Haguruka mwereke. Imana ishimwe. Badukingireho umuryango. Haleluya. Mubwire ngo wari uzi ko uyu munsi ubaye umuriro? Mubwire ngo Imana iguhinduye umuriro mu muryango wawe. Mubwire ngo Imana iguhinduye umuriro imbere y'abakurwanyije. Muhobera, mubwire ngo akira kuba umuriro. Mubwire ngo Imana iguhinduye umuriro. Niba wazamuye haleluya, wazamuye haleluya, haleluya. Mubwire ngo buriya impamvu abantu bakuvuze bikakubabaza, ntabwo wari uraba umuriro. Mubwire mugenzi wawe bangana, mubwire ngo impamvu abantu bagutaramiyeho bikemera, ntabwo wari uraba umuriro. Yego, mubwire ngo iya 2 z'ukwa 3 Imana ikugize umuriro, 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 Imana ikugize umuriro. Ma wabyumvise? Ubu ni ukuvuga ngo guhera uyu munsi abakuroga, abakurwanya, ubaye umuriro. Ntawe uroga umuriro, ntawe utega umuriro, nta iki, umuriro uratwika. Mubwira ngo uyu munsi ugiye gutwika, ugiye gutwika abadayimoni, ugiye gutwika amarozi. Zamura haleluya, tera intambwe, tera intambwe, turagiye. Banguhereye aka njyewe Stephen, uku kwezi kwa 3 ndashimira Imana ko ibyo banyatuyeho bibi, ibyo bansengeye bibi bihindutse inkwi. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu, amen. Ubu hari abantu bikojeje ahantu, turamuroze ntabwo azatera imbere, bihindutse inkwi. Buriya se azigara arongorwa, bihindutse inkwi. Buriya se azatera imbere, bihindutse inkwi. Buriya se azishima, bihindutse inkwi. Haleluya! Kandi akamaro k'inkwi egara umuriro, none ubaye umuriro. Wakomera Imana amashyi tugize umuriro. Zamura ibiganza, bishyira imbere y'amaso yawe, vanga Umwami Yesu, kuno kwezi kwa 3 kuzambera ukwezi kw'imfura mu yandi mezi. Njyewe Stephen, icyo ntakiriye muri amezi atambutse ngiye kucyakira muri uku kwezi. Aho ntageze muri aya mezi, uku kwezi kwa 3 nzahagera. Uhereye none, abamvugaga nabi, abambuzaga umugisha, abanyaturagaho ibintu bibi, mbitesheje agaciro mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Ongera uvuge ngo Mwami Yesu, uhereye aka kanya imiryango yari yaranyanze, abantu bari baramvuyeho kubera ko ntacyo mfite, ariko uhereye aka kanya ndacyakiriye, ndacyakiriye. Imana irambwiye ngo iguhaye icyo abantu bakubuzeho. Imana iguhaye icyo abantu bakubuzeho. Imana iguhaye icyo abantu bakubuzeho. Imana iguhaye icyo abantu bakubuzeho. Wazamuye haleluya, wazamuye haleluya. Tugiye gusenga Imana. Ibintu byose byari biri inyuma yawe bitifuza ko ukomeza urugendo, Imana ibihinduye inkwi. Abakwicariye, abakurwanyije, Imana ibahinduye inkwi. Komera Imana amashyi kabaye. Tugiye gusenga isengesho rimwe duhimbaza Imana. Mu gihe turaba duhimbaza Imana, ndaba ndi kuguha message Imana yampaye. Igihe nawe ugenda usengera ibyifuzo, ubwira Imana ngo na kiriya gikoreho, na kiriya gikoreho. Noneho kora ku maso yawe. Imana yambwiye ngo amaso yanyu agiye gutangira kureba icyo abantu batatekerezaga. Amaso yawe, uko waba uri kose, ndagira ngo ubwe kuno kwezi uzashima. Kora ku maso yawe, vanga uhereye aka kanya aya maso yanjye agiye kureba ibyiza Imana yamvuzeho. Uhereye aka kanya amarira yose narize ararangiye, n'icyandizaga nacyo kirarangiye. Uhereye aka kanya icyo abadayimoni bari barapanze ku buzima bwanjye ngo nzahore ndi kurira kirarangiye. Noneho niba ntacyo bitwaye, fata umuntu mu biganza mwegeranye, ngo ubwire uko umubwire, duhimbaza Imana. Mufate dore gute, kuko nafata uyu nguyu. Mufate gutya, mufate gutya. Haguruka, mukobwa wanjye. Ubu twatatse. Reba ukuntu ufashe uyu nguyu, muhindukirane bate babiri babiri, niba muri batatu ntacyo. Mubwire ngo mu buzima bwawe wari warabuze umuntu ugufata. Mubwire ngo uyu munsi arabonetse. Mubwire ngo ahamagaze ngufashe, ningurekura Imana yemeje gukomeza kugufata. Mubwire ngo ntabwo uzongera kurira ngo ubure umuntu uguhanagura amarira. Uhereye aka kanya, ibyo wasengeye ntiwabibona, ukunga ufashe ibiganza, hari ibisubizo ugiye kwakira. Mubwire ngo byakire, Imana irabiguhaye. Haleluya! Zamura haleluya, zamura haleluya! Amen. Gira gutya turebe. Urumva unezerewe? Haleluya! Mubwire ngo uhera aka kanya, abatarambonye bagiye kumbona, abataranyishimiye bagiye kunyishimira. Ibiri kusi ni kasikasi, ndabihamagaye. Amasezerano yanjye abadayimoni bari barafatiriye, guhera aka kanya ndayamanuye. Ngwino, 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 ngwino! Amasezerano, manuka vuba nonaha. Hari ibyo abadayimoni bari barafatiriye, bimanure, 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 bimanure. Haleluya! Zamura ibiganza, vanga: "Umwami Yesu, nakiriye ubukire, icyubahiro no gukomera. Nta ndwara izanshobora, nta murozi uzanshobora. Uhereye aka kanya, indwara yose nazanye isigaye imbere y'Imana. Ikibazo cyose nazaniye Imana, nakira igisubizo cyacyo. Mwami Yesu, abanyanze bagiye kungarukira, abamvuyeho bagiye kungarukira. Ntabwo ari njye uzabagarukira, nibo bazangarukira. Uhereye aka kanya, uku kwezi kwa gatatu, ngiye kwishima. Ntabwo nzongera kubabara, ntabwo nzicwa n'inzara, ntabwo nzaburara, ntabwo nzarwara, ntabwo nzicwa n'impanuka, ntabwo nzicwa na diyabete, ntabwo nzicwa na kansa, ntabwo nzicwa na stress. Ndi umwana w'Imana." Komera Imana amashyi niba uri umwana w'Imana. Tugiye gusirimbira Imana. Banza ubwire mugenzi wawe ngo uyu munsi byahindutse, uri umwana w'Imana. Mubwira ngo ntukongere kugira ubwoba, hari umuntu wakwibarujeho. Mubwire ngo uhereye aka kanya Imana irakubohoye. Mubwire ngo Imana igukuyeho iminyururu y'abadayimoni. Mubwire ngo hari intambara Imana igusohoyemo, hari n'umunezero Imana ikwinjijemo. Niba nta shari, wazamuye haleluya. Niba nta shari, wazamuye haleluya. Zamura haleluya! Noneho niba nta kibazo ufite, nubwo waba wambaye inkweto ndende, simbuka gutya turebe. Aho banzirikiye, aho banzirikiye, aho banyicaje, aho banzirikiye, abamiritse nk'ibuye, abanjyanye mu biti, abanzingiye mu butayu, aho banjyanye bakanshyingura, birarangiye, birarangiye. Uhereye aka kanya, amaguru yanjye abaye mazima, amaguru yanjye ajye mu masezerano. Ndabohoza amaguru yanjye mu izina rya Yesu. Senga, senga, senga! Tujye guhimbaza Imana. Zamura haleluya, zamura ibiganza. Oshiputi, mwitegure, tugiye guhimbaza Imana. Imana irambwira ngo ikintu ugiye gusaba Imana turi gusirimba ucyitegure. Haleluya! Hari abantu hano barindwi Imana izamuye muri promotion, nawe urimo, nawe urimo. Haleluya! Ikindi, mubwire ngo abantu bakurebeye ku rutugu, nawe ugiye kubarebera ku rundi rutugu. Mumbwirire ngo abantu bakurungurutse, nawe ugiye kubarunguruka. Hano hari umuntu ugihari ngo azamure haleluya? Hari umuntu ugihari ngo azamure haleluya? Hey, ongera umubwire ngo hari abantu bongoreranye kubera wowe, barongorerana. Mubwire ngo bateye Imana gukora, bateye Imana gukora, bateye Imana kugira gute? Uracyari ngo uzamure haleluya se? Uracyari ngo uzamure haleluya cyangwa wagiye? Mukore mu kiganza, ngwino gukore mu kiganza. Shaka kabaye. Mubwire ngo abantu bagusuzuguye ugiye kubasuzugura. Mubwire ngo abakuroze bagiye kumwara. Uhereye aka kanya, ibiganza byawe bigiye kubona umugisha mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi mu izina rya Yesu. Tugiye guhimbaza Imana iminota 10 dusigaranye kugira ngo dutahe. Mbashaka kugira ngo mutahe kare. Noneho rero mu gusirimba, hano dufite abahanuzi. Imana nigira icyo ikubwira, ukibwire mwene so. Ikindi, ntusirimbe gutyo gusa, jya uyibwira ngo na kiriya gikore na biriya. Mana, ndabikweretse, uzabikorere kwiyubahisha. Mana ya Mana, ndabikweretse, uzabikorere kwiyubahisha. Zamura ibiganza ngo usengere. Haleluya. Haleluya. Mwami Imana yacu, mu izina rya Yesu Kirisito, Kuri ndekuye amavuta atuma ubohoka. Amen. Abantu baguteza iminsi, abantu bari bazi ko uzakorwa n'isoni, bari bazi ko nta byiza bizagera iwawe, bari bazi ko nta byiza uzongera kubona. Rambura ibiganza, rambura ibiganza. Ndagira ngo ndekure ubuhanuzi dufite duhimbaza Imana. Turarangiza guhimbaza Imana dusoza. Imbaraga z'Imana zazuye Lazaro, imbaraga z'Imana zazuye umwana wa Yayiro, imbaraga z'Imana zakuye uriya muntu wari umaze 38 ku kidendezi, ndazirekuye, ndazirekuye, ndazirekuye. Ndekuye kubohora. Aho wamwariye, reka ugende uhanezererwe. Aho wambariye ibishwambagara, reka uhambarire icyubahiro. Aho bakurogoye, bakakuroga, bakakuroga, ndakurogoye mu izina rya Yesu, ndakurogoye mu izina rya Yesu. Abaguteje inyatsi, abakuroze ngo ntuzabone akazi, abavuze ngo ntuzagire icyo ugeraho, uhereye itariki ndavuze ngo tera imbere, ndavuze ngo tera imbere, ndavuze ngo aguka. Ndabona mariage ku buzima bwawe, ndabona umunezero ku buzima bwawe, ndabona Imana iguhanagura amarira. Urarize ubura umuntu uguhanagura amarira, ariko Yesu ariyiziye, Yesu ariyiziye. Wazamuye haleluya, wazamuye haleluya! Oh, rikarabasakataya. Mu izina rya Yesu, ndasengera ubuzima bwawe uve mu rwobo bari barabusizemo. Iyo mbaraga ya karandi ihora igusubiza inyuma, iyo mbaraga ya karande ikubuza kwishima, iyo mbaraga ya karande ikubuza Amen. kunezerwa, Amen. ndayivunaguye nonaha, ndayivunaguye nonaha, ndayivunaguye nonaha. Amagambo yose bakuvuzeho, Imana yahinduye inkwi. Iyo ndwara waje urwaye, Imana iyihinduye inkwi. Icyo kigaragaza imazemo iminsi, Imana igihinduye inkwi. Akira kuba umuriro, akira kuba umuriro, akira kuba umuriro, akira kuba umuriro. Niba ubaye umuriro, wakomera Imana amashyi ko Imana ikugize umuriro. Imbaraga warwanaga nazo zirahinduye. Zamura ibiganza. Imana irambwiye ngo hari ibyishimo mwari mwarabuze, Imana irabizanye. Imana irambwiye ngo hari intambara umwanzi yakugejejemo, ariko Imana izigukuyemo. Imana, ndagushimiye ko uhaye umugisha abatuye, abatanze icyacumi, abafite ishyaka ryo gushyigikira uyu murimo, kutazigera ubakoza isoni. Tugiye kuguhimbaza. Mana, ubane natwe mu buhanuzi. Icyo wagambiriye kuvuga, ukivugire hano muri aya materaniro. Icyo wagambiriye kubwira umutima w'umuriro hano, reka kize kumugeraho. Ndagushimiye ko ubikoze mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, amen. Komera Imana amashyi. Worship team, mwakagombye kuba mwageze hano.